Okay, nk'uko tubivuga kenshi, urusobe rw'ibizima ni rwogere rwogere. Uyu munsi rero ntidutinda cyane, reka duhite tunyarukira mu nkuru yacu. Inkuru yacu rero itangira ku bakundana, urukundo rujya mbere rwose. Buriya abantu iyo bakundana ibintu aba ari byiza, ariko bigeze nijoro baryamye, baza guhura n'akabazo. Umugore atangira kurota inzoka, mu kanya atangira kurota ari kuyimira, biramucanga. Yibona ahantu hari aho yibonye, yibona asa n'umuntu ugize ubwo. Burakeye, ibyacu ntibiba bitinda, burakeye akomeza undi munsi. Bigeze nijoro nanone bongeye ku munsi ukurikiyeho kuryama, arongera inzoka. Ubwo ibintu biramuyobera. Ijoro ryanga gucya pe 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 pe, ryanga gucya, arota ararwana, agira gute, ari ku rugamba. Sibwo abushyiditse, arabushyiditse, arabushyiditse. Undi munsi ukurikiyeho yisanga nanone aryamye, ubwo arimo atembera, ariko akomeza kugira ikibazo cyo kurota nabi, akajya ararota nabi, arota inzozi mbi, arara arwana n'ibintu atabona. Noneho umunsi umwe afata icyemezo, nijoro ariruka, arashyidika, ariruka, imihanda yimaze amaguru. Mbese ibi bijya bikunda kuba ku bantu benshi baryama bakajya barara barota inzozi mbi, bashikagurika, bakajya barara barota ibintu bibi bimeze nk'imyuka mibi, nk'amadayimoni, badasinzira, cyangwa se bamira inzoka, ibintu byinshi mbese biteye ubwoba. Aha rero ujye wibuka gusenga, aha rero ujye wibuka gusenga, uryame neza kandi ntukaryame udasenze. Igihe cya nijoro cyose burya ntabwo aba ari cyiza, hari igihe haba harimo imyuka mibi. Wibuke rero gukora subscribe, share, like na comment, tujye tubana.